nongere ngushimire cyane wakoze ku ijambo ryanditseho subscribe tubane umutsi kandi tukugezaho amakuru agiye atandukanye nawe utarakora subscribe nta kindi kintu usabwa no gukora subscribe ubundi inkuru zacu zikazazi kugeraho gatanu ku kandi inkuru ibabaje DJ Mira yitabye imana azize urwaye Karuranga Virgil wamenyekanye nka DJ Mira yitabye imana kuri iki cyumweru azize urwaye nyuma y'iminsi mike ashyizwe mu bitaro by'umwami Faisal nyuma yo kugaragaza ibimenyetso by'indwara ya stroke DJ Toxic babanaga muri Dream Team DJs yatangaje ko uyu muhanzi yari amaze iminsi arwaye yagize ati nibyo koko yitabye imana uwo mukanya gato gashize yari amaze iminsi ari kwa muganga Amakuru ava mu nshuti ze za hafi avuga ko mu ntangiriro z'iki cyumweru aribwo yashyizwe mu bitaro byitiriwe umwami Faisal nyuma yo kugira ibimenyetso by'indwara ya stroke itera guturika kw'imitsi y'ubwonko DJ Mira wari ufite imyaka 29 yatangiye umwuga mu mwaka w'2012 atojwe na DJ Karimu bahuriye mu itsinda rya Dream Team DJs yacuranze mu bitaramo bitandukanye bya rock event ikunze kuba harasirwamo ibishashi bitangiza umwaka muri wakawari ya Res 2015 mu birori byo kwita izina muri 2015 n'ibitaramo bya New Year Vibes yibukirwa cyane ku gucurangira Sauti Sol ubwo bari mu rugendo rwa album yawo ya Live and Die in Africa Muri 2016 yanacuranze mu birori bya Jenson Connect Rwanda Party. Numwe mu bavangamiziki wari umaze kwandika izina bikomeye aho yanakoranaga n'abahanzi b'ingeri zose mu ndirimbo zitandukanye. Yakoranye na Butera Knowless, Dream Boys na Riderman indirimbo yitwa Iri joro ni be. Yakoranye kandi na Social Mura mu ndirimbo yitwa Stamina ndetse na Bere yahuriyemo na PC na Urban Boys. Mu mwaka ushize yari yarashyingiranywe na Hope Nihogoza ndetse mu kuboza bibaruka imfura y'umukobwa bise Shane. Reka dukomeze kwihanganisha abo mu muryango wa DJ Mira n'abamukundaga namwe inshuti zacu mukomeze kwihangana. Ura subscribe kugira ngo inkuru zijye zikugeraho uri mu ba mbere urakoze.